reka ngusuhuze kandi ngwi kaze nizere ko ramutse amahoro nizere ko umeze neza cyane ndavuga ramutse amahoro aho bari mu gitondo ndavuga uyu neza aho bari ku mugoroba nizere ko mwese meze neza cyane mu bice bitandukanye by'isi muhereremo ndagushimiye cyane gufunguye n'ikiganiro of course tukwite cya 10 ikwite cya 10 kwitwa mbere mwaka wa 2023 uyu munsi ni kwa kabiri ahanga mu Rwanda so ndagushimiye cyane ko gifunguye warako subscribe ukaba ngusa kugira ngo ukoreshe unakore na comment ariko nawe niba utarabikora nawe usa kugira ngo ubikore kugira ngo dukomeze kwagura uyu muryango ndabizi ko dukundana ndabizi ko twese dushyigikirana cyane kabisa vraiment hanyuma mu kugitangira kamanze barareke muri buno buryo ikigano kibanziza ikingiye ngo ikintu cya mbere cy'uyu munsi wo kwitekereza 10 kwa kabiri mu gitondo ariko nijoro ryatambutse masaza saa 4 z'ijoro twashyizeho video apana zisanguza mu audio twashyizeho video atugaruka kuri Chelsea twayiganira gatoya nibigukundira rwose zo gufata kanya suri nyuma mu video ndabizenza ko like nawe uzo kuza kugira ibitekerezo bitangaho kuko twaganiye kuri Chelsea nibaza rimo kujya kano kanya so nkivuga kuri Chelsea rero ntago ndibuze kuza gutana cyane it's already a breaking news naze kwigira ko nimugoro ariko nibwo inkuru yaso sendaba ndaza kuza kugira ko mu gitondo cyo kuri munsi Joao Felix birasa n'ibyera kurangira mu equipe ya Chelsea ariko ntago birarangira ijana ku ijana bigeze bimeze gute kuri kwa byo nokuwe kuki bitararangira ijana ku ijana reka tubyine tubyinjye bo tubiganiye utaza kuza gutacinga kuri ubu twe Gusto ejo twabonye statement yashyize onze n'equipe ya Besiktas akinira muri Turki tuze no kongeye kubitsa fanu sana kuri Mikel Mudrik was going on about Mikel Mudrik tuze kuza kubireba so reka ngwe ikaze mu kiganiro cyo kuri umunsi cyambere ariko rana ngwe ikaze ku biganda byose byo kuri umunsi utaza kuza kujya kure so reka duhere kuri equipe Chelsea it's really a breaking news yasotse ku munsi wejo ninjoro natubiye ko ikipe ya Chelsea iri close cyangwa se iri hafi gusinyisha umusore witwa Joao Felix kunizanyo kuva muri ikipe ya Atletico de Madrid nyuma y'ubwumvikane cyangwa se nyuma y'ibiganiro byari bimaze kugenda neza cyane hagati y'impande zombi hagati ya Chelsea n'ikipe ya Atletico de Madrid ni move itari buze gutungurana cyane niko bitekereza ko idakwiye gutungurana cyane kuko ikipe ya Chelsea yari yaragenye ibiganiro kera n'uwitwa George Mendes ibyo biganiro byari byarabaye byunga bica byatambutse cyo giye kandi baganira ku mukiriya we witwa Joao Felix nuko ikipe cyo tifuje ko yabigendamo cyane ariko bajyanye ibiganiro mabyuka ko bishinye no kumana mwiza usanzwe hagati yuwe bazibiri bwa Chelsea ndetse na George Mendes kuko buriya Todibo we kimwe mu bintu yabanje gukora akijya mu ikipe ya Chelsea yabanje gushaka kumenyana n'abanyamupira harimo abaperezida mu ikipe nibwo yafashe ingendo zo kujya muri ikipe FC Barcelona kuganira nabo ahagura umukinnyi nibwo yafashe ingendo zo kujya kubona na George Mendes kugira ngo baganire kuko yarabizeze ko George Mendes afite abakinnyi menshi kandi beza so umubano rero yarabanje gukirea mu gukirea no mu bigimwe bicya byatambutse bageze naho baganira kuri move yumvane witwa Joao Felix ukira mu ekipe ya Atletico de Madrid so nyuma nibwo bafashe icyemezo cyo kuba bajya mu ziri pozisiyo zitandukanye akaba bari barabanje kuganira na mu agent witwa super agent George Mendes kuri Joao Felix Chelsea byo bimaze kubyumva ifata izindi pozisiyo nibwo bose bajya ku lidiri witwa Enzo Fernandez nyuma bizi ko twabiganiye cyane twagiye tubigarukaho ditarwaye Dan njyango ko umunsi wejo nabonye umutoza ekipe ya Benfica bigarutse bagati Chelsea yadutengushye cyane yaje tuzi ko igiye kwishyura Lise Close ariko none byarahagaze tungu byaranarangiye rwose ntiyari bitinda tubyo byararangiye cyane ntago bizaba bisa no byagaze burundu ntago cyari ikintu cyoroshye cyane ni ekipe ya Benfica hanyuma rero niki cyaje kuza gukurikira bamaze kuri Enzo Fernandez of course turabizeza ko bagiye bazunguza umutwe cyane turabizeza uburyo bagiye binjamo Medire Mikel Mudrik mukatoza kuza kugana ku kiri kujya mu mugeraho ariko ekipe ya Chelsea bigira ni mvune nyinshi akomeza kugenda igira byumwe ariko no mu bukiri no mu busatizi bwayo kuko twa dusanzwe tuzimenyera inyuma abasi James badahari nibwo yagarutse ejo bundi mvane witwa wa mpeti ejo bundi yaragarutse wirabura sino ko izindi gihe dize yinjika twabonye abakiri nka ba West Fofana ntaba harimo equipe Chelsea kujya kano kanya ariko no byarenze inyuma gusa ngo no biza n'imbere kano kanya ari Sterling ntaho hari kano kanya Christian Pulisic ntaho hari so izo mvune zikomeza kugenda ziyongera mu equipe ya Chelsea mu gikuri kandi usanga tuzi ko ari ikipe nziza cyane mu by'ukuri ariko wari imvune ifite kujya kano kanya ukabona ko ziri kwizonga cyane mu buryo bumwe cyangwa se ubundi so kujya kano kanya rero biraza izo mvune zabo zigahita zihura n'umusaruro mubi bari kugenda bagira kugera ubu ngubu nyibaza ko ikipe yacu ntabwo iryohewe cyane n'ibihiri muri shampiyona ni ya 10 kugera ubu ngubu so ino kipe rero isa naho board ku munsi w'ejo batubwiye ko bashaka gushyigikira Grand Potter cyane muri bino bihe ntabwo ari byo kumuterana bashingiye kumva nafite kujya kano kanya barabona badakwiriye guhita bamushyira ku ruhande rwa gatoya so niyo mpamvu bashaka kuba bamuzana andi maraso mashya niyo mpamvu bashaka kongera kugira tushe bazana mu ikipe ya Chelsea kugira ngo bareko yakongera gutanga umusaruro bakubare ko byakwiyubura bikongera bikaba ibindi
bindi cyane cyane imyanya y'ubusatirizi noneho ni ikipe cyese gutekereza cyane kuko barebona ko ibitego byabaye bicya cyane ntago witwa Kai witwa Bamyang kuko kubategeza ibitego byo bibonyine biri kugorana cyane so anyuma uko kugorana kwabo rero niko kwatumye ikipe ya Chelsea itekereza ku musore witwa Joao Felix bamutekereje nk'umuntu ushobora kuza agafasha ikipe ya Chelsea muri position imwe cyane cyane z'ubusatizi kujya kano kanya kuko biragaragara ko bafite imibare mikeya cyane mu mujyi wari gukora hariya ni deal iribuze kuza gutuma ikipe ya Atletico de Madrid iza kuza gutsindira cyangwa iza kuza kuronkera muri situation barimo kujya kano kanya bigeneye ibyo ikipe ya Atletico de Madrid yifuza reka bikubwireho gato byume neza impamvu nta yindi ikipe ya Atletico de Madrid yamye isaba amafaranga menshi kuri Joao Felix kuri ekipe yashakaga kumutira yamye isaba amafaranga menshi muri kisa Manchester United de kibeza reka kubwira ko nibura miliyoni 10 ndetse kwishyurira nibyanye na saleri ibisoro ukabyishyura Atletico yabwira iki gi Manchester yabwiye ati aha data turabishye miliyoni 3 n'igice wende tushaka uburyo twanagabana ikijyanye na saleri ze ariko miliyoni 3 n'igice nizo tugira gute nizo turibuze kuza kubahereza Atletico yabyanga mu kubyanga rero Joao Felix bifuzaga amafaranga menshi ari impamvu ibyo bigano bajyanye ikipe ya Manchester United bitagenze neza cyane bagizanye ibigano ikipe ya Arsenal nabyo ntibyagenze neza cyane amakipe yombi nkubwiye karabiri ntago yigeze yifuza kwishyura nibura amafaranga yarenga miliyoni 15 kuko banakubwira ngo tutamutse tunatanze miliyoni 3 twaganira kuri izo seriere tukashaka uburyo tumuhembaho gabi makeya kuri byagera ntibiba amafaranga menshi cyane so hano amakipe ntago yigeze yifuza kwishyura amafaranga nibura yagera kuri miliyoni 15 z'amayero yaba arimo taxis yaba arimo yuron fee yaba arimo saleri kugera ku mpera z'isezo bifuzaga ko batebeze kuza gutanga agire kuri miliyoni 15 z'amayero so yari amafaranga menshi cyane mu by'ukuri kuri Joao Felix no muso ekipe ya Atletico de Madrid ariko ikipe ya Chelsea yafashe icyemezo cyo ku proceeding yafashe icyemezo cyo kwinjira muri deal Chelsea yemereye ikipe ya Atletico de Madrid kwishyura muri condition zose yishaka ahangana harimo akantu kagoye cyane ikipe Chelsea iyo tse kwaka amabwiriza ukuri nyine ariko na abafana tuyatugiye gutyo ugasanga turashaka no kwinjira mu bijyanye na management y'ama ekipe uburyo ama ekipe yinjiza cyangwa se ibyo ama ekipe yatanze ku mukinnyi ariko umukinnyi yaje agatanga umusaruro nicyo tuba dupfana nawe nta kindi tuba dupfana nawe amafaranga baraya Todi ntago barayawe amafaranga baraya Abramovich ntago baraya amafaranga nuko icyo dupfana umukinnyi uko aza agatanga umusaruro so ikipe Chelsea yemeye kondisiyo ikipe ya Atletico de Madrid yayishyizemo kuri ikipe Chelsea igomba kwishyura iyo loan fee kuri Joao Felix ubundi bagakavuringa saleri ye ndetse kugira kumera z'isezo ariko nanone uretse ibyo ngibyo byonyine n'ikipe Chelsea yemeye ko yakishyura taxis zigomba kugenda kuri uyu muvandimwe kugira ngo tushyire mu mibare tubyumve neza reka tubitware muri buno buryo ikipe Chelsea igomba gufata en charge buri kimwe cyose cyo kuri Joao Felix Chelsea yemeye kwishyura ano mafaranga yose agomba kugenda kuri Joao Felix najya ngumbwire ko saleri ye mu cyumweru kimwe no mu jambo muri ekipe ya Atletico de Madrid ahembwa ibihumbi 280 by'amayero bivuze ngo umwaka abahagaze miliyoni 14 n'igice z'amayero akaba agiye gusinya ikipe twa Chelsea amezi atandatu agomba guhabwa miliyoni 7 n'ibice z'amayero muri amezi atandatu niyo agomba gutwara ikipe ya Chelsea izo miliyoni 7 nuzifata ukazongera kuri loan fee ikipe ya Chelsea iribuze kuza gutanga muri Atletico de Madrid ya miliyoni 11 z'amayero Bigere bagare Chelsea miliyoni 18 niramuka yongeyeho none na taxis biraza guhita bigare Chelsea nibura miliyoni 20 z'amayero wumva ikintu ikipe ya Manchester United yanze ikipe Arsenal yanze Chelsea ipfe guhita ijya kugenda gutyo nakubwiye ngo hari gihe nyine abafana tuba dushaka kuvuga ngo wenda ngo tu like ikipe yatanze amafaranga menshi ku mukinnyi well and good ni nabyo kuko nyine bikwereka urukundo ufite ikipe cyangwa se uburyo ibintu byawe byose ubishyamo imibare nk'umuntu wenda ukiyamo imibare ko batanga turahiye turahombye kuko nicyo gituma dukunda niyo mupira tukanabanariza muri buno buryo ahantu hari ikibazo ngaha ano mafaranga ikipe twa Chelsea igiye gutanga muri Atletico de Madrid kuri Joao Felix muri sezo ya bitamo kimwe cyakabye cyasezo yaba arayo kuko reka tubishye mu gaciro kameze gutya ahagaze Chelsea nibura miliyoni 20 z'amayero kugira ngo abayijemo mu mezi atandatu bivuze ngo mu mwaka muri sezo yahagara miliyoni 40 bivuze ngo ari wa mukinnyi muri sezo guhagara miliyoni 40 akari umukinnyi uguze cyase like usinyishe sezo cyane urugero cyase imyaka 5 yaguhagara miliyoni 200 mu myaka 5 Well, ugura tukujya muri comment se kuza kumbwira koko niba Chelsea baba bayubitseho urusyo kuko nicyo kintu ndi gushaka kugaruka hanga ese Chelsea baba bayubitseho urusyo tutaza kuza kubireba twikomeze cyane so ikipe Chelsea
n'ikipe ya Atletico de Madrid hajye bakeneye kwanza ku clarifying kugira ngo yenda babe babyo officializa babe byarangira neza ijana ku ijana kuri Joao Felix yerekeza mu ikipe ya Chelsea. So akaba rero kano kanya igihari nuko ibiganiro cyakomeje kandi biri kugenda neza cyane kabisa ku buryo no kwandirwa umukinnyi ni umusore rwose witeguye kwa joining ikipe ya Chelsea, ni umukinnyi witeguye kuyemerera kabisa akaba yayi joininga koko hari ibiganiro bakubwira ko yagiranye n'iyi ikipe ya imwe approachinga ndetse na numu agent akaba yari mu comments akambwira ko bishoboka cyane ko bajya muri ikipe ya Chelsea. So kano kanya rero ikiri kujya mbere kano kanya nuko ikipe ya Chelsea mu masaha make ari imbere igomba kuza kuvuga n'ikipe ya Atletico de Madrid kugira ngo barangize deal kuko agreements zumvikanyweho barashaka kujya ngo baze kongera kubavugisha deal weta bayirangiza cyane ni atagira ikibihindura muri kino kimwe ikipe ya Chelsea ishaka guhitirangiza deal kuko iri kubyihutisha cyane. So Joao Felix n'undi musore uri buze kuza kwerekeza muri ikipe ya Chelsea birasa naho ino deal ya Joao Felix yakamubwiye aka kantu nta kintu iri buze kuza guhindura ku bakinnyi ikipe ya Chelsea yifuza kuko nanone mu kantu te kuko ningira kamaro ikipe ya Chelsea na Joao Felix ntabwo iri buze kuza guhindura deal ikipe ya Chelsea yifuza cyangwa se plan ikipe ya Chelsea ifite kujya kano kanya z'abakinnyi ifite ishaka kwinjiza mu ikipe ya Chelsea cyane batazamu Chelsea iryamye kuri Marcus Thuram icyo nicyo kintu gihari. Marcus Thuram mureba wa musore mu Faransa ukinira mu gihugu cy'Ubudage twabigarutseho cyane ni rutazamu kiranga 9 ikipe ya Chelsea iramushaka nk'imwe muri opportunities zishoboka kazi hari muri kuno kwezi kwa mbere biri buze kuza gushingira ku by'ikipe ya Borussia Mönchengladbach mu gihugu cy'Ubudage yifuza kuko barabize ku musore yabwe katazongera amasezerano asigaje amezi 6 kujya kano kanya biraza kuza gushingira kucyo ikipe ya Borussia Mönchengladbach iza kuza kwifuza kuri musore iyi move ishako yagira impact kuri ikipe ya Arsenal kanone tubigane muri buryo kugira ngo yana mubyumve neza iyi move ishako kuba yagira impact kuri Arsenal ndetse n'ikipe ya Manchester United kwitso ko rero kujya kano kanya kuko ano ikipe yombi ya Arsenal na Manchester United yagaragazaga ko yifuzaga either numva ngo yitwa Joao Felix ndetse na Marcus Thuram bose byakomeje kugaragara ko irabifuza cyane ariko bituma bakomeza kugendamo gakeya cyane muri yongo cyangwa se ubundi. So reka turebe ko biza kuza kugenda ikipe ya Manchester impact byatangiye no kwigira nuko already yari yamaze gushaka kuri yakinjizamo mu mwitwa Woodway Ghost ngira ngo hari ejo nibwo hasotse kina kwita ngo ni amasezerano ari hagati ya Besiktas Banle ndetse n'umusore twa Woodway Ghost kubijyanye n'amasezerano basinye hari ya umukinnyi ari ku joininga ari gupushinga cyane kugira ngo ajoininga ikipe ya Manchester United ariko hakazamo akantu kameze gute hakazamo akantu batubwiye ko tubwira ko ari umusore amasezerano sinye ko ni aramo kagize ikipe mu gihe cy'ubwongereza gari kumutwara bazamurekura akagenda ariko mukumurekura akagenda ikipe ya Besiktas isa naho yabimumuritse igahita isigana na miliyoni 2 ikipe igomba kwishyura miliyoni 2. So no musore yari gupushinga cyane kugira ngo areko yajya mu ikipe ya Manchester United ariko kundi ruhande none ubwo biri mu biganza bya Manchester United kugira ngo areko bakishyura zino miliyoni 2 bumvikane ikipe ya Burnley bumvikane ikipe ya Besiktas bareko no musore twabutuye gusa yasohoka akajya mu ikipe ya Manchester gusa kujya kano kanya none ibiganza biri kugenda neza cyane ntago birahagarara ijana ku ijana ngo byanze ibiganza biri kugenda neza cyane. So birashoboka cyane ko Manchester kwa yamubona kuko Eriksen ntago yifuza type y'umukinnyi nk'uyu nguyu kuko ubusatizwa Manchester bukeneye umukinnyi ibiganiro yaganiraga ku munsi w'ejo naza muri ibinyamakuru bimwe za Daily Telegraph byandika batubwiye ko Ten Hag ngo yifuza rutayizamu uri foro ku mutwe uri muremure ujenana bakeneye rutayizamu niyo mpamvu n'inkuru za Jules zigize kuvugwa nuko bazi neza type y'umukinnyi nka rutayizamu Eric Ten Hag yifuza muri ekipe ya Manchester United arabizi ko afite abakinnyi nka ba Alejandro Garnacho afite abakinnyi nka ba Marcus Rashford afite abakinnyi nka ba Anthony ba Martial bashobora kugenda bagakubaganira hariya ku buryo byakorohera cyane uri ufite rutayizamu jena na kuburyo abantu bakinnyi baza bakakunekera bakabanda gutsinda ibitego byinshi mbese amakazio akayakirea kandi mu gihugu cyiza cyane. So Manchester rero no mukinnyi niwe ushakamo uwitwa Woodway Ghost izo miliyoni 2 nibaramo kabazishiye bakajyana ibigano barimo na Besiktas ndetse n'ikipe ya Burnley imufite ko ni umusore ikipe ya Burnley utije muri Besiktas bashaka guhita mu tabe ikipe ya Manchester United akariwa mutwara. So tugomba gutegereza tukareba uko bigenda gusa bakubwira ko kujya kano kanya ikipe ya Manchester idashaka kuba yakwishyura birashoboka ko yakwishyura iyo loan fee ya miliyoni 2 kuko nifuzaga kwishyura amafaranga menshi ariyo mpamvu bavuye midi urimva n'itwa Joao Felix gusa kuri Joao Felix wagato yerekanye akana gato nanone ngaruka ngo gato yambabwire ntago ndibuze kuza ko karenzi ngohe ikipe Chelsea ntago renka wabwiye ariko karahari akano ka option to buy option cyangwa se option d'achat kumugura ino sezirangije Chelsea kumugura icyo kintu ntakirimo
mu bigirwa mu biganiro bakujyana n'ikipe ya Atletico de Madrid icyo kintu ntakirimo gusa nubwo ntakirimo akaba ari Ronald Didio nyine harimo ugutsinda navuga cyane cyane ku equipe ya Atletico de Madrid kuko Atletico board yabo bakubwira ko nta kibazo ufitanye n'umusore witwa Joao Felix ndetse kumutakaza kwabo byaba babaza cyane ko ntago bashaka kumutakaza n'umusore ufite amasezerano agomba kurangira mu 2026 bivuze ngo ni amasezerano y'imyaka ingahe imyaka 7 yasinye ibyuka neza ya 2019 asiye kugera muri 2026 ni imyaka 7 yasinye so bakubwira ko bafite icyizere ko no mu gihe kiri imbere n'umusaza akomeza kwitwa neza cyane ku buryo bitarimeze kuza guhungabanya performance batekereza kazagira ari impamvu ko atari kumvikana n'umutoza w'ikipe ya Atletico kano kanya Atletico kuko nifuzaga no kumutakaza bashaka kumutiza muri amezi atandatu ikipe ikamufata ubona akazagara kuri Atletico de Madrid sezikurikira aramutse twaye neza cyane ngo n'agacoke kakaba katumbagira kurushaho ku buryo azatanga umusaruro so ni ugutegereza tukareba uko bizagenda ikipe Chelsea nta kanuka abasoda sha yateretse mu deal ya Joao Felix reka twebwe duhanga amaso ibintu bigana bari kugenda kujya kano kanya uko biza kuza gukomeza by'umwereko mu masaha ari imbere so hanyuma ikipe ya Arsenal nayo ibwayo katuyiganiyeho gato ko Arsenal nakomeje kugenda babwira ko ikipe ya Arsenal ishaka cyane cyane kufokasinga ku musore witwa Mikel Mudrika ntagaruka mbere mabwiye mu maze kubimenyera cyane kuri Mikel Mudrika bigeze nawe mbona no ku munsi weje umuntu abimazaho cyane uko tatubwira bigeze bya Arsenal na Mikel Mudrika what is going on now hanyuma kugira ngo iki kiganiro kibashe kukugeraho neza cyane byagizwe mu ruhare na Bismart Rwanda. Bismart Rwanda iduka ryiza cyane bari gufitiye imyambaro myiza cyane abashaka imyambaro yo gukora na sport ama jezi meza cyane agizwe kabisa maya makipe akomeye ku mugani burayi yakomeye yose kabisa ushaka jezi original apana zazina usanga abapapira n'iki byose za fake za ngozi za mafuti ndakubwiza ukuri njya muri Bismart Rwanda. Bismart Rwanda sibyo byo inagufite kuko ina makota ateye ubwoba y'amasirimu meza cyane makota avamo za Turkiya makota avamo Butaliyani ya yandujyana mu bukwe ya yandujyana namunama nono amashati agizweho amadebana kwakira kitu mu gikuri ndakubwiza ukuri korana na Bismart Rwanda ubundi bigufashimo gweze byose wakifuza ibaza umuntu kugira amakote umuntu gufata kaguhereza jezi wifuza izo zose kare ku mafaranga make ya cyane mbabwiza ukuri abanyarwanda abanyarwanda kazi mu mpuke kano kanya Bismart Rwanda mbahaye rinye yahantu wakuri mwito nziza nziza zigizwe zo kwambara ku makote amashati ya musirimu n'ukuri ku Imana umenye ko nicyo gisubizo cyo nyo gihari cyatuma umuntu abasha kwambara akaberwa yaba jezi nziza yaba namakote kodesha yo kugura byose muri Bismart Rwanda bakora hehe bakuranga mu mugi kuri munsi gato ya Centenary House ushobora kwinjira munsi ya Centenary House cyangwa kwinjira ku marembo arebana na ni posta ndi bacuruza amatelefone ubundi gahunda zikazagenda neza cyane muri Bismart Rwanda fata telefone hamagare 0781463498192 cyangwa 0787721288 Bismart Rwanda bakwatse niyo muntu navuga ngo priorité Arsenal ni Mikel Mudrik niyo muntu ikipe Arsenal ireba cyane kabisa niyo mukeneye bashaka gusinyisha cyane turabizeza ko bari en contact n'ikipe ya Shakhtar Donetsk niyo mukinyi rero ikipe Arsenal rijyamyeho cyane niyo mukinyi batekereza cyane kwenza abandi bose turabizeza ko bajyanye ibiganiro na Joao Felix ikipe ya Atletico de Madrid cyangwa se mu agent we ariko twari tubizi neza ko ntago bashaka kwishyura amafaranga menshi kuko icyo gihe ikipe ya Atletico de Madrid yabacaga za miliyoni 15 cyangwa 16 z'amayero ukonyo nizo add-ons kuburyo byagendaga bikaba byabahagara amafaranga menshi ari kugira ngo binjize Joao Felix ari loan mu ikipe ya Arsenal so focus ikipe ya Arsenal kujya kano kanya n'umusore twa Mikel Mudrik ikipe ya Shakhtar Donetsk Shakhtar iracyari mahombi iracyari makuru ya Arsenal iracyari makuru ya Chelsea ariko bona ubwo baribona ko Fenne bishobora kuzanya n'umusore yigerekeje mu ikipe ya Arsenal ahubwo bakifashisha Chelsea kugira ngo ndabongera agaciro ku mukinyi cyangwa se bagaragaze ko ari umusore wifuzwa cyane amakipe atarukanye mu gihugu cy'Ubwongereza marabizi ku bushize baje kuri match ikipe ya Chelsea ikipe ya Man City murabyuka cyane kugira ngo barebe ko byakunda ko babona uyu musore ariko ku rundi ruhande bashakaga kuganira kugira ngo Chelsea yumve ikirimo muri diri ya Mikel Mudrik kuko bari mutekerezaga cyane ngiye ngo nko kumugoro abantu bakwiki kiganiro nyine twakoze cya video cy'amashusho arano nageze mbere ka barabagabo basinyisha ibintu n'abareshire bari kumwe nawe ni nabo bagabo still babwiye body keeper Chelsea kujya kuri Mikel Mudrik kugira ngo amusinyishe kuko bari bamaze kubona ko Mikel Mudrik ni imari ni umukinnyi mwiza cyane ushobora kuba yagufasha so ikipe Arsenal rero irabizenze kuri focus nzo kujya kano kanya ndetse ntago barakora kuko barabizenza kuri umukinnyi arashaka gusinyira n'ikipe ya Arsenal so
kujya kano kanya rero amakuru hari nari kuri Chelsea kuri Joe Felix ikipe senario birasa naho nta mpinduka turabona kuko mu bigano byatambutse n'ageze ndabwira nti Shakhtar basaje ikipe senario igira kano yongeraho bashaka ko bamaze kugana ikipe Chelsea barasanze ikipe Chelsea igomba bagomba kwifashisha guza kugira ngo bazamura Arsenal. Arsenal yageze kuri miliyoni 60 zama ya miliyoni 50 z'amayero kongera 20 z'amayero zigateza 70 20 zagomba kuba ari add-ons ariko zajyaga mu pound zigateza miliyoni 62 y'amapound. So izo miliyoni 63 byiza mu pound rero ikipe ya Shakhtar bashakaga kubongera amakuru tukamije muri Ukraine akubwira ko baramutageze muri miliyoni 80 z'amayero baganira ubwo miliyoni 80 z'amayero ni za 72 gutyo za mu pound baganira bagashaka no bahurira bakuye ko niyo yanyuma bafata bacyakunza gusaza imigiri bacyakunza ku you know kana amakuru tukamije muri Ukraine akubwira ko rega barashaka guhenda kubera ubukene bafite. Ikipe ya Shakhtar irashaka guhenda Arsenal kubera ubukene buri muri Shakhtar, ubukene buri muri Ukraine, babonye imari imeze gutya. Nabo barabizi ko umukinnyi adakwiriye agaciro kangana gutya. Ni ikintu cyanabaje umukinnyi cyane kuko buriya bakubwiye ko Lizzy Kroze y'umukinnyi nuko yarangiye umwaka ushize. Lizzy Kroze ya Mikel Mudrik kubwira ko ni umukinnyi ufite Lizzy Kroze ya miliyoni 25 y'amayero. Gusoka mu ikipe ya Shakhtar Donetsk. So yabonye rero uburyo ikipe yamutumagije cyane kuri uru rwego ngo ni ikintu cyamubabaje cyane ngo atatekerezaga cyane ko bari buze kuza kubimukora ariko fene byaje kurangira bibaye ni cyaramubabaje cyane ariko biragaragara cyane ko ikipe ya Arsenal niyo kipe iribuze kuza guhabwa amahirwe menshi yo gutwara uyu muvandimwe. So nguko rero uko bihagaze Joe Felix mu ikipe ya Chelsea, nguko bihagaze bya Wout Weghorst mu ikipe ya Manchester United, nguko bihagaze ibya Mikel Mudrik kano kanya mu ikipe ya Arsenal uko bimeze. Nguko ibitekerezo byanyu ni ingenzi cyane, muko like nyinshi cyane kabisa, mu liking zino video zacu, ntanye nzanye mu comment zanyu mu cyo zose njye mwatangiye kugenda wibona every comment I do like I do love it. YouTube tsigadushye utuntu twiza cyane, ikiganiro kunze ukora like ugakora no kugatima byose tubikora icyarimwe. So ndabikora kabisa nta kibazo kuri buri comment zakoze gushya kwishyura ikiganiro. Ubwo naho mu kiganiro gikurikiraho hagata nk'umufuzo kugira umunsi mwiza cyane, ariko nange nibutse umuntu utarakora subscribe ko ni ngombwa yuko ikora kugira ngo hataza kugira ibindi biganiro bikomeza kumucika. Kubeza kugira umunsi mwiza cyane, uhaye uronke uburi Imana ikurinde.